Reka mbasuhuze kandi mbahe ikaze kuri uyu muyoboro jide suburyohe bw'imyandiko aho mwiyumvira icyanga cy'amagambo abagize iyo myandiko inyuranye. Uyu munsi nakugeneye ibyaranze itariki ya gatatu n'iya kane mata mu mateka anyuranye y'isi, ndetse nzere no kukunyurizaho ikibazo kigira kiti: ese abantu hari icyo bigeze bungukira mu kugira nabi? Aho ho igisubizo kiraba rwawe, mbese kiraba icyawe. Duhere ku byaranze amatariki ya kane n'iya gatatu mata mu mateka anyuranye y'isi, aho kuri iyi tariki ya kane mata 2022, imyaka 20 ishize muri Angola, hasinywe amasezerano y'amahoro n'ubwiyunge hagati ya guverinoma y'icyo gihugu n'inyeshyamba zari iza UNITA zayoborwaga na Jonas Savimbi. N'amasezerano yarangizaga intambara yari imaze imyaka 27 ishyamiranyije izo mpande zombi. Ku cyumweru tariki ya gatatu mata, abaturage ibihumbi n'ibihumbi barimo na perezida w'icyo gihugu Joao Lourenco bahuriye mu murwa mukuru Rwanda, banitabira igitambo cya misa cyo kwishimira imyaka 20 ishize igihugu gihumeka umwuka w'amahoro. Turebe noneho ibyaranze ya gatatu mata mu mateka. Kuri iyo tariki ya gatatu mata 2022, imyaka 49 yari yuzuye umunsi ku munsi umunyamerika Martin Cooper abaye uwa mbere uvumbuye telefoni igendanwa ya Motorola, anandika amateka yo kuba uwa mbere ku isi wahamagarishije telefoni igendanwa. Injeniyeri Martin Mati Cooper niwe rubimburira abandi mu itumanaho rya telefone ngendanwa, izi zizwi nka nziramugozi mu Cyongereza, bakaba bamwita Father of the Handheld Cellphone. Nanone kandi kuri iyo tariki ya gatatu mata 2022, umwaka urashize mu Misiri habaye akarasisi kadasanzwe ko kwimura imigogo 22 y'abafarawo aribo bami b'iki gihugu mu bihe byahise. Yimuwe mu nzu ndangamurage y'i Cairo iherereye ku rubuga rwa Tahrir, ijyanwa mu yindi nzu ngari ndangamurage yubatswe mu mujyi wa kera witwa Fostat, ariko ubu nawo ukaba ubarizwa mu nkengero z'umurwa mukuru Cairo. Mu migogo y'abami yahimuriwe harimo ba farawo Ramuses wa kabiri, Ramuses wa cyenda, Ramuses wa gatandatu, Ramuses wa gatanu, Seti wa mbere, Sekenereta, Tutmosis wa gatatu, umugabekazi Hatshepsut, umwamikazi Meritamoni n'abandi batandukanye. Kuri itariki ya gatatu mata 2022 kandi imyaka 59 irashize, pasiteri w'umubatista Dr. Martin Luther King Jr. avuze disikuru yise I've been to the mountain top, bisobanuye tugenekereje mu Kinyarwanda ngo nageze mu mpinga y'umusozi. Hari tariki ya gatatu mata 1968, bukeye bwaho tariki ya kane mata 1968, Martin Luther King Jr. yishwe arashwe. 2016 ku itariki ya gatatu mata hatangajwe inyandiko ziswe Panama Papers, bikozwe n'abanyamakuru b'ibitangazamakuru 107 bo mu bihugu 80. Panama Papers ni inyandiko zibanga zirenga miliyoni 11 zavuye mu biro Mossack Fonseca by'abavoka bo muri Panama, zikubiyemo amakuru ku bigo bya rwihishwa 2014 hamwe n'amazina y'abanyamigabane b'ibyo bigo. Barimo abanyapolitiki, abanyemari, abakinnyi b'ibyamamare mu mikino itandukanye n'abandi bafite ubutunzi bwinshi. Mu 1990 kuri tariki ya gatatu mata, abaganga batangaje ko umwami w'Ububiligi Baudouin atagishoboye gutegeka kubera uburwayi bw'umutima. Hashize imyaka 2 umwami Baudouin yatangiye mu bitaro Bruce by'i Paris mu Faransa, aho yari yagiye kubagirwa umutima. Baudouin yari umwami wa gatanu w'Ububiligi kuva mu 1951, aho yimye ingoma ya se Leopold wa gatatu na nyina Astrid. Niwe wamaze igihe kirekire ku ngoma imyaka 42 yose. Mu 1948, uwari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Harry S. Truman ku itariki nyine ya gatatu mata yasinye gahunda yo kongera kubaka Uburayi nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose.
iyi porogaramu yiswe Plan Marshall maze mu myaka ine gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibazigurije Uburayi miliyari 16 na miliyoni 500 z'amadolari aho mu mwaka wa 2020 zari zifite agaciro ka miliyari 176 z'amadolari. Guverinoma ya Truman yatoranyije gahunda ya Marshall iyirutishije iyindi ya Morgenthau yateganyaga kwishyuza Ubudage byangijwe n'intambara kuko aribwo bwayishoje bugitegekwa na Adolf Hitler. Impuguke nyinshi zagiriye inama Leta Zunze Ubumwe za Amerika kureka iyo yo kwishyuza indishyi kuko nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose izo ndishyi zaremereye Ubudage bazifataga rero nk'akarengane maze bituma abanazi ba Hitler bajya ku butegetsi aho byarangiye Ubudage bwongeye gushyira isi mu kaga k'intambara y'isi yose. Abanyamakuru nibo bahaye izina rya Plan Marshall iyo gahunda yashimwe na Perezida Truman bagendeye ku mazina yari umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga icyo gihe yari General George Marshall watangaje iby'umugambi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ijambo yavugiye muri kaminuza ya Harvard ku ya gatanu kamena 1947 ko igihugu cye gifite inshingano zo gufasha Uburayi kongera kwiyubaka mu nzego zitandukanye. Dusoreze kuri itariki ya gatatu mate 1922 aho Joseph Stalin yabaye uwa mbere ugiye mu mwanya w'umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya gikomuniste mu gihugu cy'abasoviet cyari kigizwe na Repubulika 15 yabaye muri uwo mwanya kugeza mu 1952 anaba n'umuyobozi w'abasoviet kugeza apfuye mu 1953. Wabaga ari umunyamabanga mukuru wa komite nyobozi y'ishyaka rya gikomuniste ry'abasoviet yabaga ari nawe umuyobozi w'iryo shyaka rya gikomuniste ari naryo ryari rukumbi muri icyo gihugu cy'abasoviet guhera mu 1929 kugeza iki gihugu gisenyutse mu 1991. Wabaga akuriye komite nyobozi y'iryo shyaka yanahitaga aba perezida b'abasoviet kuko uwo mwanya niwo wagenzuraga ishyaka ukagenzura leta ndetse na guverinoma nkuru y'icyo gihugu cy'abasoviet. Tujye kuri ya ngingo ya kabiri igira iti ese abantu hari icyo bigeze bungukira mu kugira nabi? Reka twumve icyo umuhanuzi Danieli abivugaho mu gice cya 13 cyangwa mu twa 13 uhereye ku murongo wa mbere ukageza ku wa 62. Muri iyo minsi hari umugabo wari utuye i Babiloni akitwa Yoyakimu yari yarashakanye n'umugore witwaga Suzana umukobwa wa Herikiya akagira uburanga kandi akubaha Imana kuko ababyeyi be bari intungane bakaba barareze umukobwa wabo bakurikije amategeko ya Mose ariyo mategeko ya Musa. Yoyakimu yari umukungu cyane akajya n'ubusitani hafi y'urugo rwe Abayahudi aribo Bayuda bakaziwe kenshi kuko bamushimaga kuruta abandi bose. Uwo mwaka bari baratuye muri rubanda abasaza babiri bashyirwaho kuba abacamanza aribo ijambo rya Nyagasani rivugaho riti ubugome bwakomotse ku basaza n'abacamanza bo muri Babiloni bigeze gutegeka imbaga. Abo bantu bagendereraga kenshi urugo rwa Yoyakimu ababaga bafite imanza bose bakahabasanga. Igihe rubanda rwabaga rwikubuye ahagana ku manywa y'ihangu Suzana yazaga gutembera mu busitani bw'umugabo we. Abo basaza bamubonaga buri munsi yinjiye ajya kwitemberera bagatangira kumurarikira. Nuko ubwenge bwabo burayoba bahunza amaso ngo batareba nyirijuru cyangwa bakibuka imanza ze zitabera. Ubwo rero basigara bategereje umunsi wabatunganira. Igihe kimwe Suzana araza nkuko yajyaga abigenza mu yindi minsi aherekejwe n'abaja babiri gusa ashaka kwiyuhagirira mu busitani kubera ko hariho icyokere. Nta muntu n'umwe wari uhari uretse ba basaza bombi bari bihishe bamwubikiye. Nuko Suzana abwira abaja ati nimunzanire amavuta n'umubavu hanyuma mufunge irembo ry'ubusitani kugira ngo niyuhagire. Abaja bagitirimuka aho ngaho abasaza barahaguruka baramusingira bamubwira bati dore irembo ry'ubusitani rirakinze nta muntu utubona kandi turakwifuza twemerere turyamane. Nuramuka wanze tuzahamya ko twakubonanye n'umusore ugasezerera abaja bawe kugira ngo uryamane nawe. Suzana niko kwitsa umutima maze aravuga ati ubu ndabona imitego impande zose nindamuka nemeye kuri njye n'urupfu nimba hakanira nabwo sindi bubave mu nzara nyamara icyaruta kuri njye ni ukubagwa mu nzara ndinda cumura aho gucumura mu maso ya Nyagasani.
ubwo Suzana atera hejuru n'induru ndende, abasaza bombi nabo baramuhumuriza, umwe muri bo arirukanka akingura irembo ry'ubusitani. Abo mu rugo ngo bumve induru zivugira mu busitani, biruka banyuze mu irembo riteganye n'ubusitani kugira ngo barebe ibibaye. Abasaza bamaze kubivuga ukwabo, abagaragu bagwa mu kantu kuko nta kintu nk'icyo cyari cyarigeze kivugwa kuri Suzana. Bukeye bw'uwo munsi rubanda rukoranira kwa Yoyakim, umugabo wa Suzana. Babasaza bombi nabo barahaza biyujujemo ibitekerezo by'ubugome ngo babone uko bamwicisha. Nuko babwira ikoraniro bati nimuhamagaze Suzana, umukobwa wa Herikiya, akaba n'umugore wa Yoyakim. Baherako baramutumiza. Aza aherekejwe n'ababyeyi be, abana be na bene wabo bose. Bene wabo bose n'abari bamuzi barariraga. Nuko babasaza bombi bahaguruka mu ikoraniro rwagati, bamuramburiraho ibiganza ku mutwe. Suzana we yarariraga yubura amaso areba ku ijuru, umutima we wiringiye Imana. Nuko abasaza baravuga bati icyo gihe twariho dutembera twenyine mu busitani, uyu mugore ahinjirana n'abaja babiri, ubwo ahita akinga irembo maze asezerera abo baja. Ako kanya umusore wari wihishe aramwegera bararyamana, twebweho rero twari mu mpera z'ubusitani ngo tubone iryo shyano twiruka tubasanga. Twarabiboneye neza baryamanye, ariko ntitwashobora gufata uwo musore kuko yaturushaga imbaraga, akingura irembo arahunga. Ubwo Suzana we twaramufashe tumubaza uwo musore. Uwo ari we, ariko we ntiyashaka kumutubwira. Ibyo rwose twabibera abahamya. Ikoraniro ryemera ibyo bavuze kuko aribo bari abakuru b'umuryango n'abacamanza. Nuko Suzana acirwa urwo gupfa. Suzana arangurura ijwi ati Mana ihoraho, wowe umenya amabanga ukamenya n'ibintu byose mbere yuko bibaho, uziko bampimbahimbiye ibinyoma, none mpfuye ndi umwere w'iby'ubugome bwabo bwampimbahimbiye. Nuko Nyagasani yumva ijwi rye. Igihe rero bamujyanye kwicwa, Imana ibyutsa umwuka mutagatifu mu musore witwa Daniyeli, atera hejuru mu ijwi riranguruye ati ndi umwere w'amaraso y'uyu mugore. Rubanda rwose ruramuhindukirira maze ruramubaza batayo magambo uvuze arashaka kuvuga iki. Nuko Daniyeli arahaguruka yemarara hagati mu ikoraniro arabasubiza ati Bayisraheli, mwaba se muri ibicucu ku buryo mwatanga umukobwa wa Isiraheli mutitonze ngo mugenzure maze mushakishe ikiri ukuri? Nimusubire mu rukiko kuko aba bantu bamushinja ibinyoma. Nuko abantu bose bihutira gusubira mu rukiko. Abakuru b'umuryango babwira Daniyeli bati ngwino wicarane natwe utubwire igitekerezo cyawe, kuko Imana yaguhaye ubushobozi nk'ubw'abantu basheshe akanguhe. Daniyeli arababwira ati nimutandukanye aba basaza, umwe mu mushyire ukwe n'undi ukwe maze mbabaze. Barabatandukanye. Hanyuma Daniyeli ahamagara umwe muri bo aramubwira ati muntu wasaziye mu ngeso mbi, ngaho ibyaha wakoze kera birakugarutse. Wowe wacaga imanza zirenganya ukicisha indacumura ukarenganura ab'icyaha gihama, kandi Nyagasani agira ati ntuzica umuntu utacumuye n'intungane. Nuko rero niba koko warabiboneye neza, tubwire igiti wabonye baryamanye munsi. Uwo musaza arasubiza ati ni munsi y'igiti cy'umunyinya. Daniyeli aravuga ati nkubwire rero ukuri, ibinyoma byawe birakugarutse. None ngaho umumarayika w'Imana yahawe itegeko araje ngo gusaturemo kabiri. Uwo aramusezerera maze ahamagara undi aramubwira ati bwoko bwa Kanahani ureke kuba ubwa Yuda, uburanga bwarakuyobeje, irari rikuyobya ubwenge, ngo kuko wagenzaga n'abakobwa ba Isiraheli maze kubera ubwoba bakemera kuryamana nawe, ariko none dore umukobwa wa Yuda ntiyabashije kwihanganira ubwo bugome bwawe. Ngaho rero mbwira igiti wabonye baryamanye munsi. Uwo musaza nawe arasubiza ati ni munsi y'igiti cy'umushishi. Daniyeli aravuga ati nkubwire rero ukuri, nawe ibinyoma byawe birakugarutse, none ngaha umumarayika w'Imana arategereje n'inkota mu kiganza ngo agucemo kabiri maze abatsembe mwembi. Nuko ikoraniro ryose rirangurura ijwi basingiza Imana irokora abayiringira. Hanyuma bahindukirana babasaza bombi kuko Daniyeli yari yamaze kubemeza ibinyoma, barabyiyemerera n'ururimi rwabo bwite. Nuko babasaza bombi hakurikijwe nanone amategeko ya Musa ariwe Mose babacira urwo bashatse gucira mugenzi wabo, barabica maze uwo munsi barokora amaraso y'indacumura.
ubu noneho wasubiza iki kibazo kigira kiti ese abantu hari icyo bigeze bungukira mu kugira nabi mu gihe mugishaka igisubizo reka ngire nti tuzongere ubutaha ariko mwibuke gukora subscribe like share na comment bigere ku bandi benshi ubundi buryo bikomeze bwibere uburyo ciao ciao.